Bahaye ikaze mu kiganiro umutumirwa wa none kiganiro nizera ko mukurikira muri benshi kandi mukunda muri benshi nkuko mujya mubitugaragariza mu butumwa muduha mudusaba aho tubagerera abatumirwa tubatumirira nuko ibyifuzo byanyu rero nkuko tuhora tubabwira abari inshingano zacu ikaze rero ikiganiro cy'uyu munsi twakigeneye kuganira kuri mituweli urabizi ko itariki ya mbere z'ukwa karindwi ko umwaka wa mituweli watangiye itariki ya mbere z'ukwa karindwi uyu mwaka turimo umwaka wa mituweli waratangiye ariko muri iyi minsi hari hashize iminsi itari mikeya abantu bavuga ubwisungane mu kwivuza umwaka ushize byagenze bite yewe bashize iki kigo RSSB cyashize hanze urutonde rw'uko uturere twagiye twitabira gutanga umusanzu wa mituweli hari uturere twaje ku mwanya wa mbere ni umwanya wo kutushimira tuvuga tuti mukomereze aho ngaho kandi nanone uturere twaje inyuma n'utungutu n'akangaka nicaye mu kaje mu turere tutitwaye neza natwo ni ukuvuga ngo nyaboneka mutere intambwe ariko se iyo ntambwe bayitera bate ni inshingano zireba umuyobozi w'akarere ni inshingano zireba abagitifu ku mirenge mu tugari aho ku isibo niyo mpamvu twatumiye rero umutumirwa wacu waje aturutse muri RSSB kugira ngo aze atubwire turebe ibisabwa turebe inshingano z'abafatanyabikorwa urabona n'umuturage nawe aba ari umufatanyabikorwa muri iyi gahunda nabibutsa ko rero mbere yuko twinjira mu kiganiro nyirizina nuko ku itariki ngira ngo byari ku itariki ya 27 z'ukwa 9 imyaka ibiri irashize byari umwaka wa 2020 ubwo leta yashyiragaho itegeko risa naho mu mvugo y'ikigero ridukubitiramo imiyaga kugira ngo urugo rwose rwaba rwishyuye byibura 25% ushobora kwemererwa kuba rwakwivuza byose rero ni imbaraga leta iba yashyizemo kugira ngo idukorere mu ngata natwe dutere intambwe twitabire gutanga umusanzu tubashe kwivuza kiba kigamirijwe rero nta kindi kugira ngo umuturage ku isonga agire ubuzima buzira umuze ngewe rero wageze iki kiganiro nk'ibisanzwe abazirangira ni tuzayisenga Hirwa Felibie umutumirwa rero turi aba turi kumwe n'umuyobozi waje aturutse muri RSSB ni Bwana Gasana Garikan akaba ashinzwe ubukangurambaga Bwana Gasana tuguhaye ikaze mu kiganiro cyacu murakoze Hirwa nagira ngo rero ntatinze banze mubaze ikibazo kibanze ubundi ndibande bemerewe kuba batanga mituweli urakoze Hirwa ayemerewe kuba batanga mituweli ni urugo rwaruye mu budehe rukaba rufite icyiciro cy'ubudehe kandi rudafite ubundi bwishingizi bw'indwara ubwo ari bwo bwose urwo rugo rwose tubere ngo tubivuge neza mu buryo butomoye ku rugo rwemerewe kuba rwakwishyura mituweli bivuze iki bivuze ko nk'uko ubizi neza kugira ngo umuntu aba afite icyiciro bisaba ko aba baruye nyine mu cyiciro cy'ubudehe kandi noneho mu byiciro byose bemere kwishyura mituweli ariko icya mbere ni uko urwo rugo rudafite ubundi bwisungane mu kwivuza navuga indasurance maladi ni urwo rugo rwemerewe aha ubwo rero hari uwaba dukurikiye wakwibaza ati birashoboka ko kuba hagaragara uturere twabaye twa nyuma uturere twabaye twa mbere nuko ari ushobora kuba muri ako karere kabaye akanyuma adatanga na mituweli nta n'amakuru ya mituweli azi afite hari rero ushobora kuba dukurikiye muri aka kanya akaba yakwibaza ati ubundi se umusanzu utangwa ungana iki utanga ute urakoze ubundi umusanzu wa mituweli wishyurwa buri mwaka kandi wishyurwa hakurikijwe nyine icyiciro cy'ubudehe rugo cyangwa z'umuntu arimo icyiciro cya mbere nk'uko bisanzwe bizwi cyishyurirwa na leta ni amafaranga 300 kuri buri muntu icyiciro cya kabiri ndetse n'icya gatatu cyishyura amafaranga 300 kuri buri muntu ubwo buri muntu cyiciro barimo barimba bavuga ngo bagomba kwishyura 300 kuri buri muntu ndetse akaza n'icyiciro cya kane cyishyura 270 kuri buri muntu nuko ubundi imisanzu itangwamo kandi itangwa nyine birumvikana ku cyiciro udafite icyiciro cy'ubudehe ntabwo yakwishyura mituweli reka mbarize benshi cyane badukurikiye kuko amafaranga yabaye ikibazo muri iki gihe kubera ibibazo bitandukanye ubu sinita ku bibazo byinshi byagiye bitambuka by'ubukungu by'amikoro ariko by'umwihariko muri iki gihe tunatangiye n'umwaka n'uko hari ibibazo byinshi by'ubukungu
hirya no hino abantu barava ku mirimo barashora ntibunguke ibazo by'intambara y'ibintu biza bitu bikoba mu gukora ubukungu bw'igihugu amikoro y'abaturage agatirira ha ndabaza ubundi birashoboka ko umuntu yakwishura mu byiciro yego nibyo birashoboka leta yacu nziza itekereza ishyize umuturage ku isonga yabitekerejeho neza mu itegeko rya reforme z'ubutaho nimero 16 ry'umwaka wa 2020 ryo kwa 7 z'ukwa 9 rihindura itegeko nimero 03 byo mu 2015 rigiyena neza imitunganyirize y'ubwisungane mu kwivuza aho rigaragaza ko umunyamuryango bitangira igihe umuntu mu bagize urugo amaze gutanga cyangwa gutangira umusanzu ubwisungane mu kwivuza ariko rikavuga ngo icyakora umuntu uri mu rugo rumaze gutanga cyangwa utangirwa nibura 75% kugira ngo umusanzu usabwa ashobora kuba yakwivuza ibi rero urumva leta yatekereje neza itekereza abaturage ibashyiraho uburyo bwo kuba bakwishyura mu byiciro no kuvuga ngo urugo rwishyuye 75% by'umusanzu usabwa rurivuza kugeza mu kwezi kwa 10 kuko muri iyo tegeko mu ngingo yawe ya kabiri nabwo rivuga neza ko 25% agomba kuba yishyuwe yasigaye nibura biterenze ku tariki ya 31 z'ukwa 12 ku mwaka bivuze neza ko ufite amafaranga makeya ashobora kugenda kwishyura yakwenda za 25% by'umusanzu urwo rugomba gutanga bakaba bagenda bakivuza muri aba mezi atandatu urumva leta yabatekeje mu mezi atandatu abanza kuri bwa bushobozi bukeya ariko inabashyiraho n'ingira ntarengwa navuga yo kuba bamaze kuza umusanzu wose usabwa bitarenze itariki ya 31 z'ukwa 12 urumva rero kwishyura mu byiciro biremewe birumvikana ko ari ikintu cyiza ntabwo umuntu yashidikanya kuvuga ko ni impano leta iba yageneye abaturage muri rwa rugendo kuvuga mu baturage ku isonga agira ubuzima bwiza buzira umuze ni ikintu cyiza cyane bitumye nibaza imise none ubwo ubwitabire mu gutanga umusanzu buhagaze gute mu mwaka washize wenda n'uyu nguyu turimo ubwitabire buhagaze gute murakoze muri uyu mwaka watangiye ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 iyo tuvuga neza tuba tuvuga ko umwaka wa 2022 kugeza 2023 kurangirana n'ukwezi kwa 6 ku itariki ya 3 ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka urumva nejo bundi ejo bundi hashize yego ubwitabire bwari rumaze kujya kuri 68% kandi hari uture twari tumaze kwigaragaza turi ku isonga mu myanya y'imbere mu myanya y'imbere rero hari uture dutanu navuga ko akambere ari Gakenke kamaze kugera muri 43.9% mu minsi 22 yego yego hakaza Gisagara ifite 88.7% ni ya kabiri hakaza Nyaruguru ifite 8.5% kabiri ya gatatu hakaza Gicumbi ifite 63.4% ikaba gari ya kane ya gatanu ikaza ari Rulindo ifite 44.7% bivuge ngo utwo turere turi imbere ariko hakaba n'uturere nabwo turi guheruka utundi nyine kandi nuza kubireba neza uraza gusanga dutatu twa nyuma dukomeza ku butwe mujyi wa Kigali nuko n'umwaka twawurangije turi mu mwanya w'inyuma uturere turi inyuma duhereye ku ka gatanu ni Rusizi gafite 63.2% kakurikirwa na Rubavu ubwo ikaza ari ya kane nyine uvuye inyuma ifite 63.9% hakaza Gasabo ifite 51.2% hakaza Kicukiro ifite 45.7% Nyarugenge ikaza iheruka ari ya 30 ifite 45.6% nk'uko byumvikana rero urumva ko harimo uturere turi imbere twagomba kuba tunashimira reka tubashimire abayobozi b'utwo turere ariko tunasaba n'utu turere turi inyuma kugira ngo nabo bikubita agashyi kubera ko umwaka wa mitiweri waratangiye kandi bakomeza ubukangurambaga uyu rero waba uyu waba ari umwanya mwiza cyane bakunze bafashe sivi mudukurikiraho muri hose mu turere ngira ngo mwumvise nubwo abikomojeho gareka nubwo ajya abikomozaho mu turere ariko mwahise mubona intara zigaragaza ziri imbere n'uturere turi inyuma mwahise mubona intara n'uturere turi inyuma uyu umwanya mwiza mu minsi 22 n'indi isigaye niyo myinshi cyane waba ari umwanya mwiza wo kwikubita agashyi cyangwa wo gukanguka ukavuga twebwe twakora iki si ibisabwa meya si ibisabwa guverineri si ibisabwa gitifu umurenge nawe muturage wo dukurikiye rwose uyu mwanya wa mwiza wo kuvuga ngo hakorwa iki dutere intambwe ariko
Bwanagarika iyi ni sura nziza mu minsi 20 nishize ariko bitubye nibaza noneho mu mwaka watambutse ubwo noneho utotore twari duhagaze dute ni gushakashatsi bwa bwarakozwe ni mibare irivugira imibare ntibeshya mu mwaka washizeho byari byifashe gute kuko mu minsi 20 ntabwo tuzatuvuga dute kuko ni abanyuma mu rugendo ko batangiye koze mu minsi 20 birabagaze umwanya bariho ariko se umwaka warangiyeho wanafunzwe uturere twari duhagaze dute urakoze ijanisha ku rwego rw'igihugu ryari hagaze icyo gihe ku itike 3 z'ukwezi kwa gatandatu dusoza uyu mwaka nyine ryari hagaze kuri 47 ku ijana ariko nabwo hari uturere dutandatu twari turi imbere twasoje turi imbere ni Gisagara yari igeze ku ijana ku ijana igakurikirwa na Nyaruguru ubwo yari ya kabiri ifite 94 n'ibice 6 ku ijana igakurikirwa na Gakenya ifite 94 n'ibice 5 hakurikiraho Gicumbi ifite 93 n'ibice 2 Ruhango ikaza ari ya 5 mu myanya ya mbere ifite 92 n'ibice 8 icyo gihe rero dusoza umwaka ture dutandatu twari turi inyuma na futura hari duhereye ku kanyuma na nyuma ka 33 kari Kicukiro yegeje kuri 44 igakurikirwa na Gasabo ikaba ari ya 29 27 n'ibice 2 ku ijana akaza Nyarugenge iri ya 28 ifite 27 n'ibice 4 ku ijana akaza Musanze iri ya 27 ifite 8 n'ibice 6 ku ijana igakurikirwa na Nyagatare ari ya 25 navuga ko yari gihagaze kuri 8 n'ibice 9 ku ijana utwo rero niko ture twa duhagaze muri icyo cyegeranyo cy'icyo gihe kandi nkuko uri kubyumva neza n'ubundi urumva imbaraga zacyakire mu mujyi wa Kigali kubera mu mujyi wa Kigali uture twose n'ubundi twagaragara ku mwanya wa nyuma dusoza umwaka ubwo rero birasaba ko ingamba nshya zikwiriye kuba zakorwa kugira ngo nibura umujyi wa Kigali ugaragare mu myanya nibura iri imbere bakunzi ba Patrice TV bakunzi by'umwihariko ko bikiganiro umutumirwa wa none uyu munsi turi kuganira ku bijyanye n'ubwisungane gutanga umusanzu wa mituelle n'ikintu cyiza turi mu gihe cyiza hashize imisitari mike ya umwaka mushya wa mituelle utangiye hamaze iminsi havugwa ku turere twakurikiranye ariko uyu munsi twagize umugisha wo kugira Bwana Garikano uvuye muri RSSB akaba ari umuyobozi ushinzwe ubukangurambaga umunsi rero twagize amahirwe kuba turi kumwe nawe aradusobanurira ku bwitabire buhagaze ndetse n'icyakorwa kugira ngo ahagaragaye imbaraga nke mu turere tumwe na tumwe umwaka ushize umwaka noneho turebe icyakorwa ese buri ruhande rwafatanya bikorwa muri rusange rurasabwa iki rurasaba gukora iki kuko icyo twifuza nuko uturere twose twagera kwijana kwijana nkuko byagaragaye umwaka ushize mu karere ka Gisagara nanone muri iyi minsi mike yishize umwaka utangiye na karere n'undi ka Gisagara murabona ko kari mu myanya myiza n'ikintu cyiza cyo kwigira mu karere ka Gisagara ari umwabikomojeho bwanagarikana muti ijanisha mu gihe muri garukaho urebye mu mibare ni ijanisha leta kanganye ariko se mu buryo bw'ukuri mwebwe muba mubirimo amakuru mukuru ahari kuri mu bafatanyabikorwa uko bitabira ijanisha ubundi rivuze icya abanyamakuru dutinya imibare nabo tukunda imibare tuba dushaka kubona ibintu mu buryo bwabyo uko biri mwebwe iri janisha ubundi kicegeranyo kivuze iki kuko mwagiye mukigaragaza se ikikuba cyacitse cyangwa se turagana heza urakoze iki cyegeranyo tugezeho ubu ngubu muri uyu mwaka 68 ku ijana kivuze ko bwitabire buri kuzamuka kugeranyije umwaka washize kubera ko urebye umwaka washize kuri ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa 7 dutangiye umwaka wa mituelle twari duhagaze kuri 64 n'igice kimwe ku ijana bivuga ngo urumva ko harimo ikinyuranyo hagatangaho cya 3 n'ibice 9 birumvikana neza ko harimo imbaraga zimo zishyirwaho kandi nyinshi nubwo wumva ko hari uturere turi inyuma birumvikana ko hagomba kuba hari inyuma ariko icyo dufite gushyira imbere cyane cyane no kugera ku ijana ku ijana hari igihe tuzisanga ni inzozi zacu ndetse n'uturere tubisanga aho buri muturage wese azafite mituweli kandi icyo gusaba twageze ku ijana rero nta gikuba cyacitse ahubwo gihari ni ugushimira imbaraga zirimo zishyirwamo umuyobozi bwite bwa leta ndetse bugashyikana hari hasi ku isibo ni bigaragaza ko barimo bakora kuko nta buryo urabyumva neza mu minsi 20 hafi
ni 2023 ishize kuba tumaze kugera ku kintu kigeranye cyane 63% 38% ku rwego rw'igihugu ni ibintu byiza cyane kandi byo gushimira ariko tunavuga ngo imbaraga zikomeze zishyirwemo abantu bakomeze bitabere bikwishyura mituweli kandi indwara buryo iteridateguje ni icyo tubona babwira kuko buriya udahuye n'indwara kandi ushobora guhura n'impanuka ibyo rero ni ibintu tugomba kubabwira mu buryo bwumvikana kugira ngo bakomeze bitabire kandi bakomeze bazamure ubwisungane mu kwivuza n'ubwitabire bwabo babuzamure nicyo natwe page tv kiba cyatuzinduye kugira ngo dukore ubwo bukangurambaga abantu bitabire ari benshi gutanga umusanzu mu bwisungane mu kwivuza kuko nkuko imana yaduhaye ingabire y'ubuzima tuba tusabwa no kwisigasira ariko se bitumye ngira ikibazo cy'amatsiko umuturage uri mu murenge wa Nzahaha cyangwa se Gikunda mvura we yu akuremiki kuko ni mirenge iri mu turere natwe tudahagaze neza mu kuru urakoze hirwa umuturage uri Gikunda mvura cyangwa Nzahaha abantu bari muri Rusizi yiyumve ko akarere ka Rusizi kari ku mwanya wa gatanu uvuye inyuma kageze kuri 51% kandi yumve ko hari uture turi imbere twamaze kubasiga twabanikiriye aho abaturage bari kwitabira cyane yumve ko rero we n'abaturanyi be bakwiriye kuba bakwishyura mituweli muri kano kanya kubera yuko hari abantu bamaze kubasiga bamaze gukataza mu kwishyura ubwisungane mu kwivuza kandi ntihebe ahubwo ashakisha ubushobozi kugira ngo abashe kwishyura mituweli ananyuze muri uburyo bwabashyiriweho mu buryo bw'itegeko aho ashobora kuba yabonye atagenda kuyagura agacupa ahubwo yagenda akabanza akayishyura hakaba ari kugenda havaho umujyi agomba kwishyura yageza kuri 55% abayemereye kwivuza wishyura 55% bari kwivuza Gikunda avura batwumva ndetse na Nzahaha bari kutwumva ndetse n'ahandi hose bari kutwumva muri ya myanya iri inyuma n'ibikubita agashyi bagerageza bagira icyo bakora bishyure mituweli kubera ko ni ishema ry'umuryango ni ishema ry'umuryango rwose ni ikintu cyiza y'amahirwe abonetse tuba dukwiye kuyabyaza umusaruro kandi ni ikintu cyiza cyane ngira ngo na leta nk'umubyeyi byashimisha kubona ko amahirwe yatanze abaturage turimo tuyabyaza umusaruro navuze rero muri Nzahaha Gikunda mvura muri Rusizi na karere kari koko mu myanya itanu uhereye hasi ntabwo Abanyakigali nabibagiwe Abanyakigali namwe mwabonye imyanya nkuko twabigejejwe ko n'umuyobozi ubifite mu nshingano imibare ntabwo itwereka ko Abanyakigali duhagaze neza muri mu kwitabira gutanga uyu musanzu ntabwo tuzi cyaba kibitera ariko se mwebwe mu birimo umunsi ku wundi niko kazi murimo mukora ubukangurambaga mubegera mubigisha mubona uturere tw'umujyi wa Kigali hasi byaba biterwa n'iki urakoze ibintu birako bishobora kuba biterwa n'imiterere y'uturere ndetse n'umujyi wa Kigali umujyi wa Kigali nikeza kuba ufite n'umwihariko wayo nyina aho abaturage rimwe na rimwe bavuga ati twe turi abanyamujyi ariko icyo twababwiye ni uko abanyamujyi nabo bararwara bashobora kuba bagira impanuka ariko nabwo nkurikije imiterere y'uturere uko yimeze ubundi aho bishoboka bagenda badufasha mu gukora ubukangurambaga urugo ku rugo urabizi ko rero abenshi mu banyamujyi burya ni abashabitsi bashobora kuba wenda hari abantu bashobora kuba bazinduka mu gitero cya kare bajya gushabika bajya gushaka imibereho ntibabashe kuboneka kugira ngo bamenye n'ubwo bukangurambaga ko buri kubera mu masibo agiye atandukanye ariko icyo twavuga noneho n'umwanya wo kubibabwira abanyamujyi nyaboneka mituweli ni ingenzi mituweli ni bwo buzima udafite ubuzima ntacyo wagera ujya gushabika nibyo ariko nazi yuko ufite n'ubwisungane mu kwivuza ikindi wenda naravugaho nuko iyo ndwara nubwo iteridateguje ariko birashoboka ko haza n'icyorezo urabona corona yatwigisha ibintu byinshi ibyorezo bigenda biza kandi bisimburana nyaboneka abanyamujyi mwikubita agashyi mugaragare ku isonga nk'abanyamujyi nyine nk'abantu basobanutse kandi tunavuga ko niyo utanarwara burya n'impanuka yaza rero ikintu cya mbere nakumva mbere yuko ugira ibindi bintu utekereza ku kwishyura inzu nibyo utekereza ku bindi bindi wakora nibyo by'iterambere ibuka ko miti yari ingenzi kuko ibyo byose uzabikora uko uri muzima bana gari kandi ubivuze neza ati abanyakigali turabashabitsi nibyo koko
ushabika bijyana n'imibare ubu tuba twagiye mu mibare myinshi ariko icyo nashishikariza abaturanyi banjye icyo nashishikariza abanyakigali bagenzi banjye nuko koko tumenya ko ubuzima buza kwisonga ari ugusigasira ubuzima mbere ya byose kuko nibwo tushoboza kugira ngo dukore nibyo abanyakigali rero ubwanagari kandi turi abanyamibare hari ukuntu rebe iriya mibare nk'uko mwajya mubivuga Kicukiro 74% Gasabo 77% Nyarugenge 77% n'ibice 4% turi abanyamibare ibi bitumye mpise njya mu bibare ndareba mfashe nk'urugero rwa Kicukiro kuri ubu ngubu iri ku mwanya wa nyuma Kicukiro tuvugana wenda mu mibare iheruka yagaragaza ko ituwe n'abaturage 318,000 bagira 564 318,000 564 aho n'abaturage bakarere ka Kicukiro ariko wajya kureba wenda mfashe n'undi rugero rwa Gakenke iri mu myanya 3 kuri ubu ngubu ya mbere niko karemo isemo gafite wenda abandi baturage bari hejuru bo bagaragaza ko kuri ubu ngubu ni abaturage 338,586,566 urumva ko akarere kari hejuru aka gakenke ya ka Kicukiro bitumye rero nibaza muri imibare ko mugenda muyikora wenda mfashe n'urugero rw'imirenge yo muri Gakenke ukareba hariya nembo ukareba janja n'iki ni imirenge ituwe cyane ushobora kuvuga tuyara hashobora kuvamo mituweli no wayifata abayitanze ni benshi mu baturage benshi ugasanga rya janisha rirazamutse baza muri Kicukiro wareba ni boyo ukareba hano hirya kuri paruwasi ugasanga abaturage bahatuye ni bake nabatanga mituweli muri abo ngabo abayemerewe kuko abashabitsi arije tuba dufite n'ubundi bwishingizi ugasanga ni bake ku mubare w'abaturage bake ugasanga niyo mibare ishobora kugira uruhare mu kutuzana mu myanya nyuma iryo janisha ubundi mwebwe ara muri RSSB murikora gute kugira ngo mutuvane rero izo mpungenge dufite nk'abanyamibare urakoze Hirwa ubundi imibare ikoreshwa dukoresha imibare ivuye mu kigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare National Institute of Statistics igaragaza rero icyegeranyo cy'abaturage ba buri karere muri rusange hagakorwamo rero abafite ubundi bwishingizi bw'indwara imibare tuba tugaragaza hariya arabo twita target population no kuvuga ngo abo twe tubara ko ari bo bagomba kwishyura mituweli ni umubare w'abaturage batuye aho karere ariko tuvanyemo afite ubundi bwishingizi kandi imibare n'ubundi y'abaturage bo tuyihabwa na statistics kandi iyo dukoze rero tukavanamo aho ngaho harimo abandi bafite ubundi bwishingizi kuko nabo tuba tubafite iyo tuvuga ubundi bwishingizi tuba tuvuga abafite rama tuba dufite abafite private insurances zijyanye no kwivuza n'izindi muri rusange zigiye zitandukanye ahubwo wenda nk'abace mu ijambo muraza no kutubwira ko mubamenya kuko kuri ubu tuvuze imibare ejo mu gitondo ushobora gusanga muri Kicukiro hari ababonye akazi bajye guhita afata indi insurance bari muri mituweli aho tayari twahita tubabura yego hari uko bikorwa rero iyo mibare rero iyo dusigaranye niyo duheraho tubara kubwitabire kandi hagati aho abaturage niho tutangira kumenya koko aka karere gafite abaturage bangana gutya bagomba kwishingirwa muri mituweli rero ntibigutangaze ko iyo mibare ari imibare myiza kandi igenderwaho itabogamye mu yandi magambo ntabwo ibogamye ni urwego rufite imibare y'abaturage mu nshingano zabo ni statistique ego rero ikigo cy'igihugu gishinzwe ibarurishamibare nicyo kiduhereza iyo mibare akaba rero duheraho tuvanamo noneho iyo mibare tukayivanamo abafite ubundi bwishingizi bugiye butandukanye tugasigara noneho bagomba kwishyura mituweli muri buri karere kagiye gatandukanye byumvikane rero ko wowe udukurikiye uri mu murenge wa Nzahaha udukurikiye uri mu murenge wa Niboye udukurikiye uri mu murenge wa Gakenke mwese mituweli mu yemere ku buryo bungana kandi nanone murahamagarirwa kwitabira ku rwego rumwe kugira ngo twese tuzamurane kandi tugendane tuharanira iterambere rirambye dufite ubuzima buzira umuze abaturage bose bo muri mirenge 3 mvuze ubwo ntabahagarira indi mirenge yose uko ari 116 mu Rwanda ubundi ubukangura mubona hakorwa iki kugira ngo ubukangurambaga bukiri ku muturage mu buryo buboneye mu gihe kiboneye urakoze ibikorwa bikorwa mu bukangurambaga ni byinshi ariko byinshi bihera no ku isibo hariya hasi kuko mutwara sibo abaza abaturage be n'ingo zigiye zihari ashobora no guhita anamenya n'afite ubundi bwishingizi noneho akamenya
abakurikirana kubijyanye na mituweli abashishikariza kugira ngo bakomeze bishyure aho ni hamwe hamenyerwa amakuru kuko urumva ingo 12 ziroroshye cyane kugira ngo umuntu abashe kumenya amakuru yazo ndetse anamenye n'abishyura n'abatarishyura ikindi ni uko ubuyobozi bwegera abaturage bibutsa kwishyura mituweli muri ubwo buryo ariko hakaba n'ahandi bagenda batanga ubutumwa bugiye butandukanye ku mirenge ahakorewe umuganda niba ari mu kagari niba ari ku murenge niba ari ku karere ubutumwa bwa mituweli buratangwa ikindi navuga nuko muri kino gihe cya corona virus twagiye dushaka n'ubundi buryo bundi bushoboka dufatanyije n'inzego z'ibanze ku buryo ahantu hatangwaga hose hashoboka hatangirwa amakuru hateraniye abantu nko muri za gare ugasanga ari ubutumwa bugiye butandukanye bwo gutanga bujyanye na mituweli ko gushikariza abaturage kwishyura ariko n'ikindi kindi nuko bari abantu bamutwara sibo bakuru ubukangurambaga rwo ku rugo ni ukuvuga ngo bagahera ku rwambere kugeza ku ngo 12 cyangwa se bitewe n'umubare ingo bagiye bafite bibutsa abaturage kwishyura mituweli ikindi nacyo dukoresha mu buryo kugira ngo tumenyeshe dukora ubukangurambaga ku mituweli ni uko dukora ibiganiro ku maradiyo ku mateleviziyo mu binyamakuru byandika aho naho ubutumwa bugatambutswa kugira ngo abaturage bakomeze babyibuke banishyure ikindi ni mu nsengero zigiye zitandukanye abayobozi b'amadini baradufasha nabo mu bukangurambaga aho bibutsa abaturage ko umwaka mitero watangiye kandi ko umuturage wese ashobora kuba yarwara bitewe n'indwara runaka bakamwibutsa rero kugira ngo yishyure mitero bamukangurira kugira ngo yishyure ku gihe naho hose nubwo byo tugenda dukoresha ariko bitanavuze ko tukomeza gutekereza ku bundi bwazajya gukomeza gutekerezwaho aho hari n'igihe twize kuyatwohereza abaturage ko bagomba kwishyura mitero dukoresheje message ubutumwa bugufi ku matelefone yabo ibyo rero ni uburyo butuma tugomba kugenda tunoza neza kurushaho kugira ngo abaturage akomeze yishyuzwe yibutse kwishyura mituweli kandi ubona hose bigenda neza aha ibyo byose bigaragaza ko bigenda birushaho kugenda neza mwana bikomeje ko kiriya kigeranye umwana tugaragarije bitanga icyizere ko tugana aheza nibyo kwishimirwa ahubwo nakwibaza ni se mwebwe hari igihe mufata mugasubira inyuma kujya ikurikirana bikorwa ryo kureba kuko tugari ese mu gihe cy'umuganda ubutumwa buratangwa neza musengero se ubutumwa buratangwa neza n'ahari n'ubundi buryo bwose muba mukoresha mugira igihe mugasubira inyuma mukajya kureba ikurikirana bikorwa mukareba ko biri gukorwa neza murakoze dufite kuri buri kigo nderabuzima dufite umukozi wacu uduhagarariye hariya ni umukozi ushinzwe agashami ka mituweli hariya nta kigo nderabuzima dufite kitariho umukozi ubu rero aradufasha cyane aho anadufasha akajya gukora n'ubukangurambaga mu nteko z'abaturage aho zateranye aragenda agatanga ubutumwa akabwira abantu ibijyanye na mituweli n'ibyiza byayo ariko si naho gusa niyo umuturage aje kwivuza abafite uburenganzira ko baje kwivuza aho ngaho bose akabishishikariza ndetse akabaha n'ubutumwa bashyira n'abaturage babo kugira ngo babashe kugira ngo babibutse ko mituweli ari ingenzi ni ikintu cyiza nibutsa abadukurikiye ko turi kuganira tureba icyakorwa kugira ngo ubwitabire mu gutanga umusanzu wa mituweli bwitabirwe byibura ku gipimo cy'ijana kw'ijana birasaba rero uruhare rwa buri mufatanyabikorwa yumvuga umufatanyabikorwa n'umuturage abarimo twagize rero amahirwe yo kwakira umwe mu bayobozi ba RSSB bafite mu nshingano ubukangurambaga bwanahagarika rero turi kumwe adusobanurira imbogamizi adusobanurira icyakorwa byose kugira ngo ubwo bwitabire bugere ku kipimo gishimishije hari uwaba rero afunguye televiziyo muri aka kanya ndagira ngo nawe ukomeze ukurikire kandi nyuma yo gukurikira aba ari byiza ko icyo wumvise ugishyire mu bikorwa ubuzima buhinduke turaharanira ko ubuzima bwacu bugera heza kandi ubuzima bwanjye ntibwaba bwiza ubwawe utari bwiza reka rero twese tufatane urunana dutere intambwe dukore tutikoresheje duharanire iryo terambere rirambye rishingiye ku buzima buzira umuze bwanagarika narabivuze hari uwo ushobora kuba adukurikiye ageze kuri televiziyo muri aka kanya ariko hari icyo mwavuze niho nabyita ko ariho ruzingiye nagira ngo mwongere mudusubiremo neza se birashoboka ko umuntu yakwishyura mu byiciro cyangwa bite ese ntabwo ari ubwumvikane nk'uko akora umuntu ajya ku isoko ati gumana 5 ejo nzaza n'10 ukaba wasanga n'uwabigwamo cyangwa hari itegeko rihari rishimangira yego nibyo rwose hirwa itegeko rirahari
kandi urumva ryorohereza abaturage narivuze neza n'itegeko nimero 16 mu mwaka wa 2020 yajeje kugendera itegeko 03 2015 igenga imitunganyirize y'ubwisungane mu kwivuza mu ngingo yaryo ya mbere aho rivuga neza ko umunyamuryango bitangira igihe umuntu wagize urugo amaze gutanga cyangwa gutangirwa umusanzu usabwa rikanavuga ko icyakora umuntu uri mu rugo rumaze gutanga cyangwa gutangirwa nibura 45% ubwo icyo ni ikiciro nyine tukivuga neza ko cyo kiciro 45% cy'umusanzu usabwa afatwa nk'umunyamuryango muri cyangwa akabashobora kwivuzwa kwivuza ariko bitarenze tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 abagize rero urugo bavuga muri kino gika kizingo bagizwe na bene urugo n'undi muntu wese wabana nabo ku buryo buhoraho ndetse iyo umwe nabivuge neza umwe mu bagize urugo afite imyaka nibura 18 y'amavuko avuyemo abarurwa mu rugo agiyemo cyangwa akabarwa kugitiki ibyo nabyo tubyumvikane neza abantu babyumve ubwo uruvuyemo ni wandi ubugeze igihe cyo kujya kwishakishiriza ubuzima agiye mu bushabitsi cyangwa asagize kandi kazabona icyo gihe ashobora kuba yavanwa kuri urwo rugo akajya ku rugo rwe bikorwa ku kagari aragenda akabivuga atanga ayo makuru baniza bakamuvana kuri urwo rugo rw'umubyeyi we akagira urugo rwe akabona wishyura mitiweli rero mu ngingo yaho nabwo iryo tegeko ingingo ya kabiri kwagaragaza igihe uburenganzira burangira kwishyura 15% ni mu kwa 12 tubivuge neza ko tikemeza 1 uwatanze 15% urumva tuba twanayamuvurijeho amezi 6 yose watanze 15% 25% agomba kwishyura mbere yuko iyo tariki irangira bivuge ngo atakaza uburenganzira ku tikemeza 15% aho rero bivuge ngo ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa mbere biba bisaba ko uri rugo rwose bagamaze kwishyura 15% ibi nibyo twa kugira abantu neza ubwo niba ubona udafite umusanzu wuzuye ushobora kwishyura 15% ugahita wivuriza urugurimo rwishyura 15% by'umusanzu usabwa abari urimo bose bahita bawivuriza kwa umusanzu kugeza ku itariki ya 13/12 benshi mu badukurikiye hari n'igihe abari ubwa mbere amakuru tubagezaho ibihano tubageje ari ubwa mbere babikurikiye tugeze tubigarukaho cyane ko hari wari uriho adatanga mitore ko yamara kumva ibisobanuro mwatanze byiza akaba yafata icyemezo cyo kugira ngo atangire kwitabira mitweri cyaba ari cyiza rero kandi niba koko udukurikira ariko bimeze nakugira nikomeza inzira watangiye Nyagasani muri kumwe rwose utangire utange mitweri usigasire ubuzima bwawe nkuko nabivuze rero hari utukurikira kuba ari ubwa mbere ajya no kwitanga reka tubwende akaba ari n'umufundi cyangwa umubaji bishuye uyu munsi amafaranga akaba yabonye akatangira rimwe bajya ugarukaho mu matariki uvuga amatariki uvuga amajanisha kuba yatanze aya ngaya bitarenze iki gihe unatubwiye ko ari gucira mu byishyuro ariko se uyu mufundo yabonye cyangwa uyu mubaji wishyura akayabona ese ahise yatanga yose azavurwa ryari biriya mahire kuri uwo muntu ayatanze yose akishyura 100% ahita yivuza ako kanya ahita yivuza kimwe na undi watanze 15% ahita yivuza ariko urumva 15% urumva hari umwenda wasigayemo birangira no kwa 12 abagomba ariko uyu we ahita yivuza numva umwaka wose awurangije nyine atangiye kandi agomba kwivuriza rero umufundi wayabonye muyende wayabonye mu kandi kazi kandi kajya gatandukanye abantu bari kutwumva nyaboneka ihutire kwishyura 100% kuko biranashoboka ko yego biranashoboka yuko wazashyika ngo kwishyura 15% ukibeshya kwishyura 100% biya rero babyiza wishyuye yose uyafite ugahita uyishyura kandi ukabuzi ko mwaka kuko urangizanyije nawo aho gusigaje kugira ngo bivuze muri uwo mwaka aha hari n'abandi bagira neza njyagira gutya nagiye mu muganda numva ngo bagira neza witanze ku ngo runaka abagira neza namwe ndabizi ko televiziyo muyikurikira kandi mukunda iki kiganiro rwose namwe ngira ngo iyo tuvuga ngo ishura tubwire umuturage ngo ishura nawe wamwitangiye abari amwanya mwiza wo kwishura ariko reka nkomeze kuri wa muturage twarimo tuvuga kanya ufashe icyemezo muri aka kanya kandi tumushimira igitekerezo kiza afashe n'icyemezo afashe ariko ushobora kuvuga ariko se ariko nta maze nk'imyaka 5 nta narwara ati naheruka igicurane nacyo nagikishijwe n'umuravumba ubundi byiza bya mitweri uramushishikariza gufata mitweri ubundi byiza bya mitweri n'ibi reka duhere kuri ibyo byiza byayo kuko birimaze no kumenyekana ubutarayemenye ariko natwe ni umwanya dufite kugira ngo twongere tubimubwire umunyamuryango wa mitere iyo yivuje yivuza bitamuhenze
iyo yitanze kuko yagiye kwivuza ku ivuriro ry'ibanze naho twita kuri poste de santé cyangwa ku bigondera buzima kuri centre de santé yishyura amafaranga 200 gusa yinyunganira bwishyu ku bikorwa by'ubuvuzi aza agomba guhabwa harimo n'imiti byumve neza 200 ku bikorwa byose yakorewe harimo n'imiti ikindi iyo yoherejwe rero bamukoreye na transfer utaro yisumbuyeho yishyura 10% kuri fagitire yose urumva rero ni inyungu ibaze nayo kwishyura 300 wajya kwivuza ukishyura 200 hamwe wajya ku rundi rwego ukishyura 10% urumva ni byiza ntako bisa ikindi ufite mituwe ntago arembera mu rugo uko birumvikana abafite ubwishingizi bumufasha kwivuza yafashwe n'indwara yihutira guhita ajya kwa muganga ataremba urumva rero buryo y'umuntu yarwaye akarembera mu rugo buryo arije n'indwara yihinduranya aho bigahamagara n'izindi ndwara kubera ko atabonye umuti hakiri kare ariko ku munyamuryango wacu ntago ibibaho ahita ajya kwivuza ikindi ufite mituwere abayikingiye ubuvuzi bwa magendo aribwo twavuga ko ntago tuvuze ubuvuzi bwa gakondo aribwo bwa wa muravumba ikireza ko nawo ushobora kubuva ariko buriya ntago nahamya neza ko dosage cyangwa se kigiranye abanyweye kitashobora kuba cyamugeraho n'ingaruka ariko hakaba nabandi urabizi ko nko mu giturage haravuga ngo ngwe ngo wampaye ka kanini se kamwe kakubuye kuri malaria ngo niba twasigaje umurwayi wacu ntago byo nyigi bajya kuvuga ngo ntiza kanini aho ngaho nivure cyangwa se ngo agende abone umuntu wundi uje kumubeshya ku ruhande ngo nje kuvura malaria kandi agiye kumuha imiti ibicurane ubwo rero urumva nayo ni ubundi buryo bwiza ni inyungu afite ajya ku baganga bemewe bazwi bavura indwara zizwi bakamuvura kandi mu buryo bwiza ikindi ufite mituwere ntabwo ashobora kubura gutera imbere atera imbere mu bukungu bwe bitewe n'uko yarwaye ivuza bitamuhenze n'icya mbere nta mafaranga menshi atanga ikindi yarwaye kugira kwivuza atararemba bituma ahantu ubuzima bwiza rero bityo akaba abona umwanya wo gukora ibikorwa by'umuteza imbere ari itandukanye irimo kwishyura mituwere ikindi ntabwo uzabona uyu muntu avuga ngo agiye kugurisha agasambu ngo nuko ngo yabuze amafaranga yo kwishyura ibitaro kubera ko birumvikana neza ko amafaranga bayishyuye imbere y'igihe kandi ibyo asabwa nk'ibyo twita ticket moderateur inyunganira bwishyu cyangwa inyunganira musanzu ntabwo iba ihenze cyane kubera yuko biba byoroshye kuri we kubera ko ari mu bwisungane nyine nabone rero kuvuga ko ubwisungane ni magirirane kuko icyo gihe utarwaye avuza urwaye ni magirirane ni naho wenda bituma ibintu bikomeza kuba byenda birushaho kuba byiza n'amafaranga ugasanga batanze amafaranga make ariko umuntu akivuza agakorwa ibikorwa by'ubuvuzi byinshi bitera uko ari magirirane ubu nuvuga ngo abatarwaye barimo baravuza abarwaye ubwo rero iyo habonetse umuntu nyine kuko urumva ni magirirane umuntu wivana muri uwo murongo birumvikana ko bwa bwisungane mu kwivuza buba n'ibibazo by'ubukungu ariko iyo bose bagiriyemo rimwe birumvikana serivisi ikomeza kugenda inozwa kubera ko n'amafaranga bahari nicyo dukangurira abantu rero kugira ngo bisungane dukomeze twisungane mu bwisungane mu kwivuza bityo turushaho gutera imbere ni byiza cyane ku mukristu gatulika ndetse n'abandi bakristu muri rusange mudukurikiye hari anajya avuga ati magirirane ngira ngo muri ya mvugo mwebwe iboneye mujya mukoresha aho hirya mu miryango remezo mu miryango shingiro mu nsengero mu materaniro ni bya bindi icyo yise magirirane mwe mucyumvemo ko ari igikorwa cy'urukundo murumva ko ntako bisa rero kuba witanze uteganya kwivuza ariko bikaba byafasha nundi ndacyakomeza kuguma kuri wa muntu ufashe icyemezo muri aka kanya harabategereje ikenzeni hari abandi bategereje umunsi wa 30 ariko imbere bakareba abana bagiye gusubira ku mashuri ejo bundi iki ari imibare myinshi afite ariko murumva ko byose ni imibare ubundi umwaka mwigeze kubivugaho tubinyuraho twihuta ariko se umwaka wa mituweri dufite imyaka myinshi umwaka w'amashuri umwaka w'ubuhinzi umwaka wa East African umwaka w'abasivile umwaka byinshi umwaka wa mituweri uhagaze ute umeze ute wakoze umwaka wa mituweri utangira ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 7 ukarangira ku itariki ya 6/6 bivuge ngo nko twajya tubivuga neza ubu twarawutangiye umwaka ukanguramaga bwo twanagutangiye mbere ko tutangira mu kwezi kwa mbere ni nayo mpamvu na harimo n'umusaruro tugeze kuri 68% nuko byatangiye kubwirwa abaturage hakiri kare abenshi bakanishyura buriya ndakubwiza ukuri ko nk'ubu ngubu hariho umuntu wishyuye wari wishyuye umwaka washize ariko mu kwezi kwa 2 yarimo yishyura umwaka turimo kubera ko yari yabikoreye ku gihe nuba muri munoze nyine ukoreye ku gihe niyo mpamvu dusaba n'uturere kugira ngo umwaka wa mitere tubibutsa ko umwaka watangiye bakore batikoresheje rwose
bikubita gashyi bakomeze bakore ukangurambaga kubera kumwaka waratangiye kandi noneho burya tumaze kubonamo na experience nziza unaribonye turabona uture burya twatangiye ukangurambaga ufite gahundi hamye ibukangurambaga burya ni ngubusanga n'uko turi turi imbere ariko rero tunabiheraho tubwira n'abanyarwanda muri rusange kumwaka wa mitiro watangiye ku tariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi kandi kuzanye ku tariki ya mitiro z'ukwa gatandatu nakutaha ni ikintu kiza rero reka tukishimire ni namakuru meza cyane kwa turi mu ntangiriro twabonye turi ko dukurikirana tuza mu myanya ya mbere n'utuza mu myanya ya nyuma ntabwo rirarenga umwanya n'uyu ngo kugira ngo dufate dutere intambwe dufate icyemezo dutere intambwe ni byiza rero sinzasigare cyangwa ngo weho usigare reka twese dufatane urunana tugende ibutsa mugenzi wawe ibutsa umuturanyi mu miryango remezo aho muhurira mu miryango shingiro aho muhurira mu materaniro uyu utanga n'ubutumwa uvuga ariko roho nzima umubiri muzima tuzabigeraho dufatanije twese ndacyari kuri wa muntu wafashe icyemezo akakanya nkuko bwana garikana bitubwiye turi mu ntangiriro n'uyu munsi wakwishura nejo wakwishura nejo ubundi wakwishura utegereje kenze hari byinshi bigutegereje ariko ubuzima nibwo bwibanze nibwo buza ku mwanya wa mbere umuntu dukurikira aribaje tse koko kumfasha icyo cyemezo ubundi bitore nayitangane nayishura nde ikoranabuhanga ryaraje ishaje uburyo bwo umworohereza cyangwa no kujya gutonda umurongo agategereza ko bamwakira kishura agategereza agatonda umurongo ku mafaranga yishe umubyizi agiye gutanga ayo mafaranga nacyo ni ikibazo mutubwire uko namwe aho mwabitekereje mituweli itanga ite mu buryo bworoheye uyitanga urakoze mituweli serivisi zarorohejwe nta by'umurongo bikiriho ibyo byabaye mu myaka yashize hashize imyaka itatu irenga dukoresha ikoranabuhanga ubu nta mpamvu yo kuva mu rugo iwawe ugiye kwishyura mituweli ushobora no gukoresha na telefone yawe ngendanwa gusa ikintu tubanza gusaba cya mbere ni uko mbere y'uko wishyura mituweli ugomba kubanza kureba amakuru akwanditseho mu bude ntago ujya ku kagari wibereye iwawe mu rugo ukoresha telefone ngendanwa ugakandamo akanyenyeri 909 urwego bakakwereka uko ugenda ukurikiza amabwiriza ukabanza ukamenya abakwanditseho mu budehe kwirangamuntu nyine birumvikana yuhagariye urugo ukareba abagize umuryango ukareba ko amazina yanditse neza kuko niba bihuye wasanga harimo ikinyuranyo ukabanza ukajya ku kagari rero urumva amakuru ayareba yibereye mu rugo yarangiza akajya kuyakosoza ajya ku kagari icyo ni ikintu cya mbere kuko ntabwo wakwishyura mituweli amakuru yose atameze neza ikindi cya kabiri twababwira nuko nyuma yo kureba amakuru ye kwa mwanditseho neza ashobora no kwishyura mu buryo tugiye kuvuga gukurikira akanana nabwo akanyenyeri 909 akurikiza amabwiriza akaba yakwishyura ashobora kwishyura akoresheje uburyo bugiye butandukanye bitewe na n'ikoranabuhanga akoresha ry'itumanaho ubwo rero hagati aho ngaho yamaze kubona ko amakuru ameze neza amwanditseho neza abagize urugo bose barimo nta kibazo kiba gisigaye kindi akora telefone ngendanwa ye anyuze kuri kakanyeri 909 urwego agakurikiza amabwiriza hari ibijyanye na mobile money tigo cash airtel money ibyo byose birimo agakurikiza amabwiriza akishyura ikindi kandi nuko ashobora kuba yagenda akishyura mu mirenge sako nta hantu itari mu gihugu hose irahari ahandi yajya ni ku biro by'imirenge akorera abahagarariye irembo aba agenti b'irembo naho yagenda akajya akishyura ndetse ashobora no kugenda akajya guhagarariye mobile cash mu gihugu hose hirya no hino mu gihugu barahari akaba yagenda akishyura amafaranga ya mituweli iyo amaze kwishyura rero ashobora gukanda akanyenyeri kuri telefone akanyenyeri 876 urwego akimara kwishyura amafaranga amaze kujya muri sisiteme zacu sisiteme ihita imwereka yuko amafaranga yatugezeho ndetse ko abagize umuryango we bemerewe kwivuza n'abemerewe kwivuza abariho birumvikana ikoranabuhanga ryarabyoroheje ntawe uvunika arishyura mituweli ntawe uvunika ajya kwa muganga iyo arwaye ajya kwa muganga azi ko agomba kwivuza nta bindi bintu birebire ngo wandebeye se ko ushobora kwivuza afite telefoni ye ashobora kubikora yibereye aho ngaho mu rugo akajya kwivuza azi ko agiye guhabwa serivisi reka dukomeze tubashimire mwe mwafashe umwanya kugira ngo mukurikire ikiganiro umutumirwa wa none kuko ubu ni ubumenyi ngira ngo ni n'amakuru akenewe yibanze mu kugira ngo turusheho gukomeza kubungabunga ubuzima bwacu twitabira gutanga mituweli
haraho mwagiye mu bikomoza ko ngo ikoranabuhanga ubu birashoboka mu ikoranabuhanga ariko muri iki gihe iyo uzi ikoranabuhanga twumva internet gusa umuntu ashobora kuvuga ngo nge sinzashobora gukoresha telefone mfite ni karasharamye cyangwa ni gatoroshi ntabwo ushobora kujya kuri internet kuko ikoranabuhanga umuntu yumvamo internet wakoze cyane nta telefone wese dafite iriya bibera yavuze ego ntayo iba ari karasharamye iba ari smartphone yose ifite iriya mibare na kanyenyeri 909 urwego ibyo byose buri telefone yose irabifite ntabwo bisaba rero connection ya internet murandasi si ngombwa bisaba ko ashyira mwe mibare gusa tuvuze ko agiye kureba ko ashoboye kwivuza na kanyenyeri 876 urwego nta telefone nimwe itayifite iyo mibare nibyo bimenyetso byose birimo nta nubwo bisaba connection ya internet ikindi kandi nuko iyo service n'ubuntu nta amafaranga ya SMS agenda birumvikana ko icyo bimusaba nuko yayisharije gusa ifite umuriro akaba ashobora kuba niyo yaba adafitemo yo guhamagara niyo yaba adafitemo bip washobora kubikora bigakunda iyo service ikamugeraho tugana ku musozo rero reka mbaze bwana Garikan n'ubuhe butumwa mwaha abadukurikiye muri aka kanya wakoze ubutumwa dutanga bwa mbere nuko turimo dushishikariza abantu gukomeza kwishyura mituweli abatarishyura ni mu kubita agashyi mwishyure mushakashake nyaboneka umugabo uhagariye urugo tukwibutse ko mbere yo gufata agacupa wagombye kubanza ugatekereza ku buzima bwabo uhagarariye ko ni wowe uhagariye umuryango banza bishyura mituweli hakiri kare ikindi twatanga ni ubutumwa bugiye butandukanye ku ngo zifite umwihariko hari ngo zifite umwihariko zibarurwamo umuntu cyangwa abantu bafite ubundi bwishingizi tukugeza kubivugaho kare mbere yo kugira ngo bajye kwishyura barasaba kugana agashami kacu ka mituweli gakora ku bigo nderabuzima kabegereye bitwaje kopi y'amakarita y'ubwo bwishingizi bafite kugira ngo bakorwe ku bagomba kwishyurwa mituweli icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni uko ingo zibarurwamo umuntu ufunze izo ngo mbere yo kwishyura barasaba kugana agashami ka mituweli kabegeye nabo bitwaje icyemezo cy'uko umuntu afunze kugira ngo babashe kwishyurwa kwishyurira abasigaye wa wundi avuyemo kubera ko abagororwa buriya bishyurirwa na RCS rero niyo mpamvu tuba tugomba kubivuga hakiri kare kugira ngo ingo zibarirwamo uwo muntu byanze bikunze abanze batange ayo makuru umuntu abanze bamuvaneho noneho abasigaye bishyurwa mituweli ikindi harimo nk'abantu bari mu makoperative bishyura abantu benshi bagana ishami rya RCS mu karere bibegereye bitwaje urutonde ruriho nimero y'irangamuntu y'amazina y'abahagariye urugo bakabafasha kugira ngo bishyurire abantu mituweli bari mu buryo bwinshi buriya hari amakoperative tuba dufite afite abantu 1,000, 2,000, 3,000 abo twabashyiriye uburyo bworoheje cyane kugira ngo bagende babashe kugira ngo babafashe ku buryo yaduhaye iryo koranabuhanga twamuhaye ni format tuba twarabahaye bahita twe tubyinjiza muri sisiteme bigaragaza ko banishyuye ibintu bikihuta ikindi n'abadafite indangamuntu kandi bakaba baribaruje barasabwa kujya kwibaruza mu bigo by'umukozi ushinzwe irangamimerere mita leta civil bityo bahabwe nimero isaba indangamuntu bayita application number ikaba ariyo rero yandikwa mu makuru y'ubudehe ikifashishwa mu kwishyura umusanzu wa mituweli ibyo aba bantu babyumve neza bafite icyo kibazo banze bajye gukora ibyo ngibyo kugira ngo tubashe kuba twakwishyura umusanzu wabo ibindi rero ni abantu bafite amakuru yanditse nabi bakoze ka kanyenyeri 909 urwego bakabona mu budehe amakuru y'abantu bagize urugo cyangwa umuryango harimo utuntu tw'udukosa turabasaba kugira ngo niba babonye ayo makuru bihutire guhita bajya ku tugari tujye dutandukanye tujye tubegereye babafashe gukosora ayo makuru bityo nibajya kwishyura mituweli ibashe kwihuta ikindi ni ukumara dushishikariza abantu kwishyura mituweli roho nzima mu mubiri muzima bishyure mituweli kuko uramutse utanarwaye ejo wagira impanuka kandi ibyo byose birishingirwa turagira ngo rero tubasabe kugira ngo bishyure kandi kwishyura ni kare umurimo unoze buryo n'ukozwe kare kandi ndakubwiza ukuri yuko ubu ngubu tuvugana nubwo bigenda bizamuka ariko hari abantu batari bumva aya makuru bamaze kutwumva turifuza yo kuba badufasha kugira ngo haboneke n'umusaruro ugaragara kuri buno bukangurambaga dukoze
kandi amakuru bayaherekanye no kubandi batabashe gukurikira nkawe wakurikiye rwose ubutumwa tuguhereza dufashe ubujyane ubugeze no kubandi batabashe gukurikira kino kiganiro urakoze nakongeraho ngo uzaba urukuye roho ya mugenzi wawe muramuka mugereje ubutumwa bwiza bwo kugira ngo abashe kwita ku buzima bwe n'impano y'Imana gusigasira ubuzima ubusigasiye ingabire Imana yaguhaye iyo buzima reka rero mbibutse ko dusoza mbibutse ko uri Imana irema muntu ntabwo yigeze irobanura yamuhaye impano y'Imana niyo mpamvu rero udukurikiye aho wabusengera hose aho waburi warabatijwe wa utarabatijwe udarekwa mu rusengero udarekwa mu materaniro udarekwa mu kiliziya ubutumwa wese mwese ku rugero rumwe burabareba turifuza ko igihe kimwe tuzabona uturere twose turi ku murongo umwe na Gisagara hanyuma ubwitabire buri ku gipimo cy'ijana kwijana ahubwo tuzaba tunezerewe kuko hazaba hagiye noneho hakurikira urugamba rwo guharanira iterambere rirambye ndetse n'amahoro arambye mu bagize umuryango w'Imana reka rero soza shimire by'umwihariko Gasana umuyobozi waje aturutse muri RSSB umwanya mwatugeneye turabizi ko n'umuyobozi ashinzwe ubukangurambaga bwa mituweli murumva ko turi mu ntangiriro bafite akazi kenshi kataboroheye bakora amanywa n'ijoro bashaka ko umunyarwanda yagira ubuzima bwiza Gasana rero ubwana Gasana gari kandi turabashimiye umwanya mwatugeneye kuri uyu munsi kandi n'ubutaha turi zera neza tuzashitikanya ko nitubakenera uzaboneka murakoze cyane namwe turabashimiye yego reka rero tubashimire namwe mwafashe umwanya mukareba ugakurikirana iki kiganiro byaba byiza ari uko namwe mugize uruhare nk'uko yajya bigarukaho uruhare rw'abafatanyabikorwa mu kugira ngo umuturage imitwere gutanga umusanzu wa mitwere byitabirwe ku kigero gishimishije namwe mubigiramo uruhare mubigiremo uruhare rero mutange ubutumwa abo bureba mu bagezeho ntibisaba kuba wewe udatanga mitwere waba uyitanga waba utayitanga waba wararangije kuyitanga gira uruhare mu gukwirakwiza ubutumwa bwiza ugere ku bantu bose yaba ari mu muryango ku isi utuyemo mu miryango remezo mu miryango shingiro n'ahandi muteri ya mbere ndizera ntashidikanya ko dufatanyije twese twabigeraho reka rero nshimire kandi na Bwana Gerard wari ku buhanga bw'ibyuma ndetse na Nita nawe wari kuri antenne kugira ngo amajwi n'amashusho bibagireho neza nta nkomyi nge rero wabagezaga iyo kiganiro umutumirwa wa none ni tuzashyisenga Ferbie Hirwa mugire ibihe byiza.